fofo utabeshe kuko ura ntabwo ndi kubyumva neza utabeshe kuko wavuga ngo Brenda yavuze gute mwari muri kumwe nukuri kumara reka mubwire urumva twaragiye uko twagenda turi kumwe na Tayiga twaragiye tugera mu rugo turicara Tayiga rese nzana nagiye gato Brenda arambwira ati hari ahantu cyako tujyana nabwo ati se ahantu ushaka tujyana atewe tugende urahabona turagenda ubwo nibwo twagiye tugera ahantu hasa n'iki n'akabari arambwira ati wowe usigara hanze ngiye kwinjiramo none ngende ndi busohoke musanga aho hanze narategereje ndaheba ndamamagara kuri telefone iba kompoze ndongera ba kompoze ubwo rero mfata umwanzuro ndavuga ati rero nanjye ntabwo nakwinjiramo nazi ikintu cyamabaye ahubwo reka ngende njye kubimenyesha abo bireba nibwo nagiye kubamenyesha rero naho ubundi ntabwo nzi ikintu cyamubayeho pe ntabwo bisobanutse neza ntabwo numva neza ukuntu waba wari kumwe na Brenda akabura ukayoberwa ahantu arengeye wasohokanye nawe mwajyana ibintu ushaka ukuntu nabisobanukirwa neza ni ukuri kw'Imana pe nyizera nanjye ntabwo nzana yagiye pe ni ukuri kw'Imana ntabwo nakubesha so nakubesha subizi yuko nyamubwiza ukuri ntacyo Chahasi. Umva mugabo, uwo mwana utwaye umenye ko imeruka igiye kukubaho. Wakinisha umuntu udakinika. Umwana ntwaye ariko ushobora kuba nta kanini ufite y'amasomo atarangira naguhaye. Mujinga Bakuvye se. Umusenza arankupye wana. Umva nkubwire ngira ngo tudiringe nge nawe rekura muri umuna wanje ubundi asubire ku masomo nze nge nawe tubiganireho imari yawe nzahwiri nta kintu na kimwe ndiringa namwe kandi ikindi mushobora kuba mufite ikibazo cyuko ntarabaha amasomo mazima ngo mbongereho nandatarangira ndagira ngo nkumvishe ko muri umuna wawe ndamufite mwumve we Foni wabantwaye wamwumvise neza zana uwo mwana muhereze imari yawe ngira ngo wamwumvise iri ni isomo rya mbere nimunkinishe nimba uzaho imari zanjye zizane basubize umwana wawe ntashobora kumva mu maboko mutampaye imari zanjye zana uwo mwana asubire ku ishuri imari yawe ahantu irinda hasi yes iri ni isomo rya mbere mbahaye kandi muramutse mutampaye imari zanjye ngo nzibone ndumva nta yandi mahitamo mfite abasore bangana nawe ubwo kwahe iri ni isomo ritangiye weho mereza location ahantu uri nzema gusange tudiringe iby'imari yawe urekure muri umuna wanjye ajye ku ishuri location yumve zamuka ku kabindi ndagira ngo ngere mu maso wamaze kubona inkuru nziza ungeza mu maso kandi ikindi uzana amakuru mazima atari ivumbi gira vuba ugire vuba cyane nibitinda nukerera amasomo aragumya kwiyongera kandi nutumya agumya kwiyongera kiraba igitaramo kitarangira gira vuba kandi mu minota mike cyane okay sawa
we mujinga ibyo ukoze urazabyicuza sha musake bajinga ngo nsobanurira imari zanjye imari yawe namaze kumenya ahantu iri nkeneye murumuna wanjye agasubira ku masomo nanjye nkaguha imari yawe bisobanure utari kunzanaho amatiku bisobanure imari yanjye iri imari yawe nakubwiye ko nzaho iri shaka murumuna wanjye nanjye nkaguhereza imari yawe ndagira ngo ubisobanure naje kuvugana nawe kugira ngo umpereze murumuna wanjye nanjye nkuhereze imari yawe ndagira ngo nkubwire ko ndagusomesha igitabo nutambwiza ukuri ibyo ndi kukubwira ntabwo uri kunyumva ndi kukubwira ngo nshaka murumuna wanjye nanjye nkaguhereza imari yawe utangiye kundaka kubita ku meza yanjye wowe uzi ko hari ikintu mubura sobanura ukuntu ushaka murumuna wawe ntarabona imari yanjye ibyo urabyumva ute wowe cyangwa ushaka kuburirwa irengero niyise umuntu uri gukanga nagwa akangika icara vugana nanjye wicara tuza tuganire umereze murumuna wanjye nanjye muhereze imari yawe ugatinyuka ukambwira ngo nintuze ngewe nta mahitamo mfite yo kugucira bugufi imbere yawe nta na make nta na zeru n'ibice icyo nifuza ni ukubona imari zanjye tayari namwe mukabona umwana wanyu kandi ndagira ngo nkumenyeshe ko ntabwo njya nkunda umuntu usomesha igitabo kirenze amashuri nize uri kundeba neza ukampengereza ukamba nimutinda gufatisha iri somo mbahaye aba bajinga bagukikije ntibagushuke ntacyo bahindura ku mitekerereze yanjye cyangwa se amahitamo nzamubaha ruke kandi nta yandi nta rindi jambo ryanjye wongera kumva si uyu mugabo ko mbona ashaka kunaniza nazi naho imari yiri gusa icyo nshaka ni murumuna wanjye ubu koko namenye ute ahantu Brenda yahishe imari z'uriya mugabo